Muri iFix tugurisha kandi tugakora ibikoresho byose bya Apple. Turi abafatanya bikorwa ba Positivo dutanga stage ku babyifuza. Tunagutumiriza hanze ibikoresho byose bya electronique. Duhamagara kuri izi nomero maze tugufashe. Kandi ikindi dore no kurikodinga none atona nunama mwisana ugahita unsomera umugore wa gisambo ndi kubi rikodinga byose nzasubira mu mafutage kumbe niwe wamutanze uyu nguyu muri script handitse umugore ureshya gutyo ubundi urongera kunushyira umugore mu izina ry'Imana ndaguterura mushyire munsi y'ine dushaka undi mukino mubaraka ntiyabikora nubwo nawe asa n'umwijima ucucitse umugufi pe namaze ariko se ayi yicare umusego ngo agire ikintu bitanga ariko nabyo me Ariko sino none bera bikari marakore ubu turahembwa ko wa buze bike kamera kayimurisha guki uyu muntu muzima we njya bimutwakora cyangwa tukira abanyeshuri dududu ese me bazaire kana kuri phone awe yacho kuri televiziyo okay hanyuma Cameraman. Okay, cameraman. Girango, what do you frame in Neza? Okay. Hanyuma, mugiye gukina uteri tuno mukobwa. Umva. Script ivuga ko uri wa muhungu. Ariko na inspiration pepe n'ama mukobwa mwefe. Kite copyright yayo uwo muteye menya ngo ndamuse ngufasha uteretse umukobwa gukoresha umutoma wanjye bagufunga noneho umukinnyi wanzaniye si wa mundagiye ayoshye ariko turi inshuti ariko nanjye namukuranye w'umukameraman twaranyiranye dukine director mugira gukora cyanabyo ukora njye nabikora ariko bari kunegekana ibintu Nemugire mitomo ukuzi mitomo yangirenze ni nanze nyipusha ubuzo mukunda mukwifikunda amazi wabimbwiye ibyo nababiri ni mararabirire mbye nkanze eta ko none no mugura wangiretse nabyo wawo mukunda wangiretse no se nugira kamindura kamera kuzi ko nazi gukamera akunde nya umva ihangane nakazi ndushaka amafaranga ndushaka na muntu wanga amafaranga n'uso ushaka kubicyamamara cyangwa Jewe kubicyamo morale sibyo byangombwa ahubwo amafaranga uma arimo inzoga fini kumenyekana se byamenyekanishije nde kumenyekana byamenyekanishije nde wese urakora akazi nakukora ko nakuzi kandi nyankubona nka kiramane ari ubwo muzi dukunda mu rugo tujya tukureba watumariye mu biza ahubwo
ariko nako tukwemera kwa kuburu kugira abakinyo mu Rwanda nibaze ubu wanyura mukunda yibe kobera nibaze upfa gukina cyo kora kiram yeah iyo mwezi mukora muri video man aho aho mutare turashira amabanga nkawo nundi nsimbura cyaza ndabaje no kuna masaha Rewa nsimbura urera nawe afite ikibazo aha naba narezo ziyaba ibera ruguya mu mashyamba reka twihamagarire nyakso nyakso se nyakso yatinda nawe nagakorera kugira nyakso yari mu mushyiramo mu meya mu murajya kugura ibindi bintu byo gushyira muri video ya Yesu what are you running Even if you see we will see them, Karen Jemen and I will go and be myself. One is. I'm going to tell you. I'm focused on this. Who is the meeting room? Karen Jemen. Sorry. Sound your man. You have love. Sound man. Go off the sound. Go off the sound. Kandi nawe bya bintu bya byo kwinuzura umusisi mbishaka kabe aba ari muri slow motion ibintu byo niba nzakwita slow motion simbizi rwose kwagitanye nice yuko ninde se kandi uzimisha mata simatara bayaje yo dore no dore yo ni cyaci gabo cyari kiki imbere yita uhagaza aho ngaho amatara ari hejuru se no hasi uri buyeke agiye muri prof amuraho gato sarundi rimwe Ewa mwa Suzanne wuri Kwa ji? Kwa ji Uri mwra atro? Ewa Sen wan Mwere mito Sen wan And action E? Sen wan Mugisha Atereta Lydia Action Action Ako se bro vite Action itangira nye? Hmm? Tangira warafuza action itangira ukurakaze Wanere tisha baka mwa njenga kuitewete Murakaze? Woga pushonje we wakoze ibyo ukora cyaho kabirika. Na kuri ni bari bari njoga na nwe. Ariye twavukumbikanye. Ni cyara nyira kumwe cyuma bi ndumba. Abaje byarohara nawo njwe. Mwe n'uko no bigiye kugira. Bagiye kuvuga ngo senwan action. Uyitureba fidi. Umutere mitoma mike. Ubundi aho bakaje. Apo nabyibutse. Sawa rero. Senuan, recording, silent on set, and action! Umezutas. Nzenis. Oishi nishishas. Umeza suturi guchino. Yuke. Ufetinzala zasho kongo ya nazi kongo. Kats. We. Uru uvijemo una muri guchina ugomba. Muri guchina, nao ujitanya kumus. Muri vidimu, nushama kuri guchina. Sorry. So yusuri kubi sheli ngira na n'umugizi wagiye ugiye kumutereta numara kumutereta umukore hano inyuma kugato kuga agatoza ekurutugo numukore kurutugo umubwira ngo fede ndagukunda ende ukurije on point thank you numukore wanje arikunda shaka ko filme bigenda neza diaspora kandi nawe dushaka kugira ngo tubone n'amafaranga yatwereje amakamera kwaji ya director no understand by Understand by kandi murapinda ndabyibagirwa mba mfite umurato umwe ibintu nkabyibagirwa ego n'amagambo ya karinzi Wish. I'm going to go to the house. Ego munsi mubi we ariko rusi sikumbwiye nise nakubwiye ubikore nako nakubwiye asema uza amafaranga umuntu bayashoye hanga umukana uri uri buze gusakuza ngushaka urya ushaka umutwe mushaka mu gifu cyawe fata mgatuzi ufate shari nabyo mugatuzi avuze hano mu mugongo bebe sima kubye ubisubiremo ibyo urwo vuga bebe ikore utavuga okay Avuga ahubwo avuga ibyo twamubwiye. Woje kuba direct. Ntabwo nongera kuvuga ndagukora n'izina ry'Imana. Ariko ndagukunda yo yivuga. Okay.
Action! I'm not going to be able to do it. Saga peti karimo sakazi waje mu nakazi sheri na handa tumuko yego nako goma kumutereza gakukunda se yego no suyu woraza ngo nibyo gufuwa kuri zetu na hitema kazi cyangwa umuko none se byo ngibya kuzura bikora muri biki izo senyi sazo gakorwa ni minsi nenda basi musome burjana mushuri kuzure jombe abagaba magapi oya nani ahubwo ahuye umusome kabiri bagwe jumbi Neka murongora baguye ibintu bitanu. Aho nibazima baho. Hagusha buratekereza. Ako na urarakara n'urwaro rugero. Kandi rugutanga urugero. Akazi nakara. Tutahe. Tutahe se utahe. Byakoze nyuma birangiye. Mukanye rawo rukungira ngo cyane. Umuntu uzataye mwana zaguhamagara. Nyine imisatsi. Kora akazi rero. Twagi. Yego. Yusene ugiye kuyifinyora. Uzi Our direct ramen was quite here. Ah, for sure. What are you doing? Sene ya mbere mugisha atereta Lydia Fidia witwa Fidia Fidia yego kugira amazina nk'ayishoka nawe atereta Fidia and action Sheri uyishiri ndagukunda nanye ndagukunda ariko ukunda ngo ukunda n'urwo muri film nuko babimpaze sibyo Urabizi yuko ni kamera zituriho nyuma ya kamera ntugire ikintu mbaza umenye nka umere nka utanze ariko hano uru rukundo rwanjye ngukunda nkuko isosi kundi isupu sorry tusubiremo wera kibazo twakoze nonsa still ariko kuzi kibi nari kuvuga uri kubyumva cyane wasi birakara birakara akumana kamaze gemba baza ubundi wawe ibiki Wamwe chungu munu wamwe cyo kingenje wamwe bazituruje wamwe ni nawe byana pfira ubundi ngiye mwanzo bya sinzi ukuntu nanwe icyumwe Ako washobora ku kamera Ndabizi Jari yo no mukita sasa bizi Uzi kirene na shiri wa byuruzi bizi Ibyo biraro Rusha Ako se rumba kare wowe wamuhaga kakazona gasi I'm going to go to the house. Muteriti nkaho rugambere. Tubwire action ni mani. Nge mfite na kandi kazi nyuma yawe. Action. Cyo nijoro turari cyari. Turarya amakaroni. Amakaroni nejo narari nako narya amakaroni. Kumuteriti nkaho rugambere cyangwa se muvugira ibyo mu rugo rwanyu bisanzwe.
I'm not going to be able to do it.